Bayikaze kandi tubifuriza ibihe byiza mwese mukurikirana rw'Agakoco Live TV ndetse na Satia TV Official. Muri aka kanya katunyarukira Nyabihu, rero umubyeyi yageze mu cyumba cy'itora ahita afatwa nigise. Nguyu rero mu bitaro yaramaze kubyara rwose. Umubyeyi witwa Odette wayisaba mu karere ka Nyabihu mu murenge wa Kabatwa yasabye gufashwa gutora nyuma yo kugera mu biro by'itora agafatwa nigise. Mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki ya 15 Nyakanga 2024, Abanyarwanda ababa imbere mu gihugu bazindukiye mu matora y'umukuru w'igihugu n'ay'abadepite. Biteganyijwe ko ibyavuyemo by'agateganyo bitangazwa uyu munsi saa 4 z'ijoro. Wayisaba n'umwe mu baturage bari barahigiye kwitabira iki gikorwa cy'amatora kugira ngo agire uruhare mu kwihitiramo rwose umuyobozi uzageza ku Rwanda iterambere igifuza. Uyu munsi rero witora wageze Wayisaba yagiye kubyarira ku kigonderabuzima atekereza ko abyara kare, hanyuma akabona kujya kuri site yitora gutora mu mwanya w'umukuru w'igihugu n'abadepite. Kamire Georgette rero umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabatwa yatangaje ko ubwo Wayisaba yabonaga kubyara bitinze yagiye kuri site yitora iri mu rwunge rw'amashuri rwa Akimitoni kugira ngo atore. Gitifu yakomeje asobanura ko rwose ubwo Wayisaba yageraga mu cyumba cy'itora ibise byahise bimufata, bikaba ngombwa ko asubizwa ku kigonderabuzima kugira ngo abyare. Aza kubyara rero mu masaa 5 uzamanywa. Ati yaje kwa muganga kubyara, hageze atinda kubyara kubera ko hafi yaho rero ikigo hari ikigonderabuzima akiri hafi ya site y'itora. Ageze kuri site y'itora rero amaze kwinjira mu cyumba cy'itora ahita asohoka, ageze kwa muganga yahise abyara. Yasobanuye ko kandi nyuma yo kubyara Wayisaba yasabye gufashwa gutora, nanone arafashwa. Ati inyuma yuko abyaye yasabye ko bamufasha gatora, bamufashije yaramufashije aratora kandi rwose yabyaye neza cyane. Uyu mubyeyi nyuma yo kubyara aracyari ku kigonderabuzima hategereje ko igihe cyagenewe umubyeyi kigera kugira ngo abone gusezererwa atahe. Abantu bagera kuri 9,172,557 nibo bari bemerewe gutora, muri bo harimo abagore 53% n'abagabo 47%. Nk'uko byatangajwe na Komisiyo y'Igihugu y'Amatora. Ngaro yo rero nguko burya nta bukwe buburamo rwose ibirori, nta bukwe buburamo agashya. Ngayo nguko ku matora y'uyu munsi byabaye hariya mu karere ka Nyabihu. Nyagasana akomeze kubahaza ibyiza no kubishimira rero. Ciao ciao.